urumva yenda waba umuzi se byibuze waba umuzi ibyo bimenyetso ibyo bimenyetso ayikuza navuga njye bazagira ndege ibyo nshavura nzabiba ndi mu buyobozi azagira ndege muha burenganzira waba umuzi se byibuze mu vandimwe Dawidi ntago nshinzwe kumenya abantu bose njyewe mpi n'abantu benshi bankurikirana benshi ibyo kumbira ibyo nakubwiye ngo azahindege muri ribu ujye mwohereze muri ribu kandi ibyo bintu uramuko nabikoze ubwo ufite n'ukuntu uzabyitwara maze agenda abikora nta kibazo siitera bwawe usizeho imyaka itanu n'amezi ane wari uhamaze itanu ihangane ihangane nari mfite ikimwaro cy'imyenda n'inkweto kuko njyewe ku kiganiro ngo n'ibiganiro hagaragaraho inkweto ebyiri za temba yego Yesu wabanza z'umuhondo n'iz'umukara nazambaraga kubwo nta zindi mfite mbo ni ukuvuga ngo rero wumve yuko mu bintu byose nakoze ariko n'ubundi nagumye kuri bya bitanu kuko nubona Brezil ejo bundi muvugisha namubwiye nti ariko buri ubwo turi buze kubigeraho turabigeraho nta kibazo birangiye akariramo wibirakariramo Dawidi tuza tuganire wibirakariramo ngo pase amaboko atoshya ntaramukanya kabiri ntago uwo nguwo niyo dosengeye kugira muri leta nimwe iyo leta iyo icyo kintu nzakiburana kandi kabiri nta mafaranga y'abafite ataboneka avuga bamuriye ntabwo ibyo binavuga rero wowe mwohereza ujye mu buyobozi njye bazaba mbagara ubwo uzabifata inkuru muri ribu yandeze nzamwitsa ok wowe uravuga atatareshya ntaramukanya ubwo bishatse kuvuga ngo ntabwo ari ku rwego Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe bihe byiza cyane mwese rero abadukunda abadukurikira aho muri hose ndabasuhuje cyane cyane reka nsuza abantu badukurikira bari mu gihugu cya Kenya abantu bari za Kasarani abantu bari za Kaha West mweze mute abantu bari Nairobi aho hantu hatandukanye za Tika n'ahandi hatandukanye mudukurikira muri mwese ndabasuhuje cyane Kikuyu Mombasa Nairobi nandi hantu nkaho hose turabasuhuje uyu munsi rero turi mu bihe bikomeye cyane turi mu bihe bitandukanye turi kugera dukoramo ibiganiro abantu benshi cyane bakomeje kugenda barushaho kwibaza aho isi iri kwerekera na cyane cyane ko twese twaje kwisanga kuri zi YouTube twaje kwisanga muri bino bihe tugenda tugaruka ku nkuru zitandukanye ziyobokamana ariko cyane cyane tunyuza kuri zino mbuga zacu byagiye bihuza abantu bamwe bihuza abandi ariko muri uko guhura niho twagiye duhuriramo n'ibindi bintu byinshi cyane bitandukanye hari igihe abantu nk'ibi ngibi bagenda bavuga ati muri bo murasebanya muri bo muri basira abantu ariko nshuti zanjye burya ngo iyo ibuye urisitayeho nturi kure mu nzira niba utari bugaruka inyuma ngo urisitareho harimo igihe umuntu yaza kuza wundi nawe akarisitaraho nituya dukora bino bintu ntibikagire abo bigusha cyangwa se bicumuza mu buryo bumwe cyangwa ubundi nubwo harabona abonye baza ngo babaje kwisobanura bikarangira bisobanyije ariko icyo mabwira cyo ni kimwe ni mube maso kandi mukanure cyane kugira ngo turusheho kugenda na muri uru rugendo uyu munsi rero byatumye ngira umugisha wo guhura n'uyu mubyeyi uyu muntu rero ntabwo ari igihe kinini cyane tumumenye ariko byinshi cyane muraza kubisobanukirwa ariko maze mwakire abanza bibwire mukwiye kwishatsi ahantu yubakaga wihangane niwe wanshotoye birangiye noneho twicaranye kandi nkushimiye ko uduhaye kano kanya abantu bose badukurikiye mwese Imana ibahe umugisha cyane Yesu ashimwe cyane yegereze mikoro kugira ngo nkumve neza n'abantu badukurikiye bakumve amazina yanjye ni Mukamugema Joseline fata mikoro gutya kugira ngo njye ukuyegereze okay right amazina ni Mukamugema Joseline Jose mumeze mute tumeze neza turashima Imana buhoro buhoro ni buhoro se baraguhembara ko tugukoye kugikwa nuko surumva baye ampagute nataye akazi nayo nakanujemo n'akazi k'Imana akazi k'Imana karakorwa n'akazi hanze kagakorwa ariko reka kano kanya tugarira ngaha uko biri bugende kose rwose Imana ikurabire kubera ko ibintu tugiye kuvuga hano birakomeye cyane kandi nihanganisha n'abantu bose bagiye bakomerekera kuri zi YouTube bakomerekejwe n'abantu babaga bizeyeho cyane cyane bizeye ko ari abakozi b'Imana sibyo se reka tubanze dusenge
turagushimye mana turaguhimbaje tuguhimbarije neza n'urukundo rwawe tuguhimbarije ubuntu urutugirira ibihe n'ibihe akanya nk'aka keza tugarutse kuri izi kamera waduhaye tugarutse muri iki cyanya waduhaye kugira ngo tuvugireho bigire bamwe bifasha bigire bamwe byubaka bigire na byinshi cyane bihindura cyane cyane ku murimo wawe uyu munsi rero tugize amahirwe guhura n'uyu mubyeyi agiye kuvuga byinshi cyane bibikomere yagize abitewe nabo yizeraga ko ari abakozi bawe niwe wo kumwomora niwe wo kumuremera ibyishimo bishyashya kandi no kumukomeza kandi no kumuza n'icyo wamuremeye mana akakanya rero byo tugiye kuvuga byose kuzi bawe mana turagushimye kandi ngwino ugumane natwe ngwino ubane natwe ujyane natwe ntuduterane kandi he umugisha buri muntu wese udukurikiye kandi ukomeze ubane natwe muri byose amen Jose urakomeye rero ntamikomerere tujye tuvuga ibintu mu mazina tureke ibintu by'ubunyarwanda bwacu ngo tugira gutya ariko twashizemo imbere nakundi nyine yes ku bantu tujye kubana muri kino kiganiro hari umugabo wanyuze kuri bino biganiro dukora witwa Dawidi nige zina bamumenyereyeho n'umugabo twaganiriye ibiganiro bitandukanye byagarukaga cyane kurushako yagize Yaraje arambwira ngo mbonye ushaka umugore ariko ageze mu rugo aba nk'inumbi ihagaze amatariki y'ubukwe yapfuye ari nka gatatu yanga ko tubana abavandimwe hamagaye ngo ndege ariko ngiye yagiye mu rugo nkoze inama 30 zuzo iyi nyine urumva iyi ntago waryamana n'umuntu ngo ure gutamurongora twararongoranye bisanzwe mu cyumweru kisoza umunsi wanyu musoza icyumweru cyambere arambwira ngo nunde munsi ngo nuzongere kumbaza ibintu noneho nibaza no ku mugore ukuntu umushatsi akoze ngana nabyo ntibyabagaho yarabyukaga nkajya nkoga nkamubwira ati nazitiye kwa kambwa ngo ujye woga numara koga ugende cyangwa se we igihe kimwe najye njya kumukoraho akambwira ngo icyamu nkazapfa mbere yawe yarabigeragezaga ariko inzira ntiboneka nkarana ku mubabaro nkasengana agahinda urumva byarangiza nkakora iki nkatoza kugahinda none subwo uwo mugore waba mutunze nk'ivaze mu rugo waba mutunze nk'inka y'ikimasira aho ngaho yaba ari inka y'ingumba w'ubutunzi babiri yakundaga abashyitsi kuko n'umunyi akaza akabari bagurya nka televiziyo akagira abakubye na zagata yigira mu cyumba akiyiryamira asize abantu muri salo ngo cyo kora ngo ubufite handi urabo bakirire nuko yanshubije ambwira ati zikara n'ihwa ryawe tumva dawe barambwira ati ikindi vuga ngo ngiye ngo baganga nibo bambojije ubu tuzandyamana n'umugabo wanjye nimba ngo atabishoboye ngo nzashaka ubishoboye ati mwe bw'umushaka azazamwe ati ngewe ati ngewe ati no yaragiye akora ikintu cyitwa aranuka urumva abikora kugira ngo akunda mpime ntazagira avantage kugira ngo nzaye mubwira ngo turyamane mu cyumwe kimwe arambwira ngo n'undi munsi ntuzongere kuzajya unyoza nzajya niyo hagera uzi impamvu ngewe mbona ukuntu nzajya nirwanisha aho murongora abona ko rero system ihari yo kumwitaho buri kangira ngo akire vuba nshaka kurongora urumva ahita ambwira arambwira ngo ujye undeka nzajya niyoza icyo gihe yanze kuyayoga nirataga nkasanga yagiye muri toilette hari nyiri byondo yampamagaye saa munani ambwira ati ko mbona muraza kwishyura inzu kandi akaba atari wowe none inzu mwayihaye undi mupangaye ndamubwira ati njye ntago mbizi ngiye njyewe nzi ko ndacyahari ndanagiye ahantu ahubwo ndimo gutaha nza mu rugo ati kandi inzu bari kwishyura amezi atatu urumva ni umuhanuzi wamamaye cyane kuva ku bigano bitandukanye agiye akora bamubona mu misozi arimo arasenga byaje gutuma azaho kujya n'umugisha abantu baramumutera inkunga rwose akora ubukwe bw'igitangaza yewe bugira nubwo yuzura umwuka wera hari umwuka wera niba wari ubu se zaje kukomeza zigenda zicicikana nyuma yaho umugore we bigenze kuriya baraza kwihangana ko ibintu birababaje cyane ntabwo biciyemo kabiri hari abantu batandukanye mugiye mubona bagiye bitira umurimo w'imana ariko imana umwaka utangira nk'uko bamwe banabizi banabivuga yaravuze ngo nje gukura mu nzira ibyitira izina ryanjye kandi nyamara atari byo abazemera bakeca bugufi bazababarirwa ariko abazinangira imitima bakigira ibitabashwa bazarimbuka reka rero tujyane muri kino kiganiro Jose mumeze mute rero ngire ngo ndakubaza amakuru yo muri Kenya nubwo uranga hakuruyenzi hirunda na gihara ariko kubutse muri za kahawa west mumeze mute rero bwira abantu yego mwanya nuwa neza twatumeze neza muri Kenya yego
muri Kenya wagahagana hehe waruhamaziye kingana gute wagiye muri Kenya ryari wundi wagiye gute first of all nicyo kintu tunaki komoza Kenya nagiye yo 2018 yego muri Kenya narimaze yo imyaka 5 n'amezi waruhamaze 5 ihangane imyaka 5 mu rugo ubundi uvuka hehe Jose Voki Muhanga. Muhanga mu kai gace? Hari Ndiza. Ndiza. Ndabona mu misozi ya Ndiza rwose hari yahakurya. Yego yangana ukomere ibintu cyo kuvuga birababaje ariko ukomere kugira ngo natwe tubashe kuza kujyana neza none adukurye baze gusobanukirwa cyane sibyo? Jose wamenye ubwenge sanga mu rugo bimeze gute wari mujyango kijijwe bimeze bite wagize umugisha so kurerwa n'ababyeyi bimeze bite ubundi Jose gutyo kugira ngo tubone uko nkwinjiza mu kiganiro neza n'adukurikira baze kugusobanukirwa cyane birenze narezwe n'ababyeyi banje nago bakijijwe yego parandira ndakura ya njya mu ishuri ndiga ni gatandatu abanza primaire kamaze gukura nshaka ubuzima nk'abandi nza muri Kigali Kigali ndabana bagahari Remera ukoraga kazi bwoko kima ko mu rugo gihe kiza kugera ndakundana nk'abandi bose ukora kazi ko mu rugo n'ubu yego hari Remera munsi ya Alpha Palace nza wenda ntago navuga ko nagize umugisha ntawe nabonye ntago twabanye yanteye inda rigendera uwo musore mwakundanaga akwizeza ko muzabana yego komera yego ntago twabanye cyane naragendera inda yanjye umwana arakura munda aravuka warufite imyaka ingahe icyo gihe subwo urukiri muto ntago nari muto bikabije umva nari mfite nk'imyaka nka 20 n'umunani yego urumva byigenze gutyo natashye ngiye wacu mwana agize umwaka n'amezi atatu nk'uko twaba tuziranye ukambwira ati Jose hari ahantu nakurangira akazi umwana wamukura ku ibere niye we sinisi namukura haracyari muto amezi atatu yari akiri uruhinja umwaka n'amezi atatu yego yari atangiye gukuramo yarakiri mutoya abimbwiye akazi ndamubwira nti nta kibazo n'ubundi reka musige ngiye kumuhigira azakure n'ubundi naragiye tike aho ngaho nabo bambera ababyeyi tike barayohereza hari hagana hehe bari muri Kenya aho abantu bakubona urumva yarakuzi uza akazi neza inza akazi kuko ndi umwana mwiza yego ti Jose uri umwana mwiza ndakuzi nakurangira akazi ukajya kwikorera ni yego ndagenda njya gushaka icyangombwa nk'abandi ndagenda njya gushaka icyangombwa nk'abandi yego nterwa rwa rushinge baterwa ku rutugu bamana ako gapapuro nyine ugenderaho barwita yellow fever cya fever jaune ndagenda ngerayo rwose biranampira ndahaba urumva ahantu narimba imyaka ingana gutyo ni imyaka myinshi nta kibazo rwose nari mfite urumva navuye mu Rwanda umwana ngana gutyo ari muto yanze afiye kugira imyaka hafi irindwi imyaka irindwi imyaka irindwi urumva yari igiye kuzura yego nza guhura na Dawidi twereko twita tugira aho ngaho cyane nuvuga ngo wavuye mu Rwanda ugera muri Kenya utangira ku kazi hari wagezeyo ngo muri 2018 yego akazi byarakoroheye se urumva akazi ko mu rugo wari usanzwe ukamenyere kujya kura mu gihugu cy'ahandi nari nsanzwe nkamenyereye ariko urumva ururimi rwaho n'ibiki byose bose ntibyagutonze kumenya ntabwo byantonze kuko twabanaga n'abanyarwanda n'abanyarwanda mwabanaga yego nuko ubwo cyo gihe ubwo nawe utangira ukora urizigama uvuga ati ko byagenda kose nange ejo nzagira umuryango nzagira urugo yego nubwo ibya mbere bitaguhiriye
ariko urabizi ko niyo bitagena neza ariko nyuma byindi biza ari byiza biza ari byiza yego wari urimo ibyo byiringiro cyane nari mbirimo nk'abandi bose yego ibintu rero ngo bijya gushya ngo birabanza bigashyuha YouTube uza kugera wijya wotangira kubona ibintu by'iwacu mu Rwanda tereka zajye mbikurikirana YouTube narayirebaga cyane cyane na mama nawe arabizi narayirebaga Niyo yakumaraga irungu. Naba ndi mu kazi ndi gukora naba ntetse naba ndyame. Byari byo biryo byanjye. Kuko yakumaraga irungu byatumaga umenya makuru iyo mu Rwanda. Iyo mu Rwanda. Yego. Ubwo nza kuza kujya kuri YouTube. Yego. Dawudi gihe nza kujya kuri YouTube mbona wabonye inkuru nyinshi cyane. Ni nyinshi ntagari iyo yonyine. Kuko duhura warambwiye ariko se muntu njya mbona kuri YouTube. Ariko cano ntazi cyane yariyo ntabyibuka ntikereka n'inzareba nkakubwire iyo nakubonye yego ubwo cano nabanje kureba kenshi ni ya Brazil kuko yo niyo nahise mfungura kumaze kubona telefone nita niwe waguyeho bwa mbere niyo naguyeho bwa mbere nita nanabona uwa Dawudi ari mu rutare we na Brazil ugikura telefone Dawudi ni umuntu uri mu nkuru za mbere warebye kuri YouTube Grebye. Niyo nahise ndeba rwose kubera ko nta telefone nari nakagira. Nsanga ari mu rutare hacaho iminsi babakoresha iki niba bagiye mu kiganiro bwa mbere hoya mbere yagiye yo mbere yarari mu rutare arimo arahanura senga bibona bimeze neza bwa kabiri ari niba yaragiye ajyanye na Rusi bwa kabiri ntago mbyibuka neza ariko biraho yego ubwo bakoresha ikiganiro kirabangira nubwo mvuga nti yewe mpamagara na Brazil ngiyewe wenda nubwo atanzi ariko ngiye naramuhamagaye ndamubwira nti rero uwo muntu ukoresheje ikiganiro mu rutare ngiyewe ninza kuko numvaga ndi hafi kuza kwirebera umwana nzaguha 5000 by'amanyarwanda nawe azagura isabune yo kuko nibwo bushobozi wari ufite ubwo nari mfite iyo ufite umwana bisaba kugira ngo nawe ushake uko abone igikoma kandi umwana arahenze kumwitaho n'ibindi byose ni nawe ukomeye kurenza ibindi byose bibaho nk'ubundi nkomeza ndeba cano zose nkajya nzireba nsimburanye igihe kiza kugera ubwo Dawudi wo mu rutare aza gukoresha ubukwe ubwo icyo gihe umubwira gutyo urumva yarari mu rutare yasaga nabi cyane we ntago twanavuganye kuri nimero yanjye ahubwo ngiye nahamagaye Brazil yego Brazil turavugana mbimubwira gutyo ubwo nyuma aza kuzakora ubukwe we na Rusi ubukwe bumaze kubana urabibona ariko Dawudi cyaje wara wumvaga umukunze cyangwa no kumvaga umugirimo bitewe nuko wabonaga ababaye wumvaga ngize impuhwe kuko ababaye yego we navuze nti wenda yaci ubuzima yaciyemo nanjye nabuciyemo reka ngire impuhwe nzamuhe bitana guri sabune ndumva ntacyo bitwaye mu bushobozi kuko nabandi barimo baragenda bamufasha uko bashoboye yego ndabirangiye nyuma yaho nkajya mbona abandi Brazil yashyingiye bakoze ubukwe Dawudi ntibamusura Bo, gubaye nyuma ubona yakoze ubukwe ubona yakoze nubwo bw'igitangaza. Bwiza. Bya bitanu bya uravuga ati yewe, ati nane cyo bigikoze ubu ngubu ndabona byaciyemo. Ariko nubundi nagumye kuri bya bitanu kuko nubona Brazil ejo bundi muvugisha namubwiye nti ariko muri ubwo turi buze kubigeraho. Turabigeraho nta kibazo. Birangiye ntegereza ko bazajya gusura Dawudi nk'umuntu bashyingiye. Wabyaye. Wabyaye ndabibura. Bona mezi 9 arihiritsa abandi bose. Nakurashize. Dawudi yagiye hehe? Umuntu wakoze ubukwe kuri Zaburi cyako babasura byagenze gute? Sinzi uko nagiye kubona mbona ikigani urumva ko ikintu giciyeho twebwe tuba twakibonye. Kuko mama muri update mufite akanya gahagije. Gahagije ukora vuba vuba ukareba ukabona ukureba. Tindebe ibyo wacu. Birangiye ngiye kubona mbona ikiganiro ngo wa muhanuzi wo mu rutare yarasenye. Ukibona hehe? Niba ari wawe niba ari hano ntago nzahari ho nanone ibyo byose warabibonye narabibonye ikiganiro ukibona mu buhe buryo rero wakibonye kuri tubufunga ibiganiro ubona ati ariko uvuga ati umugore wanjye sinzi cyari cyo cyereka mbirebye kuko ndabigira no kuri twaraganiriye cyane hano rwose na Ezekiel yara n'ahantu hatandukanye byanyuze ngire nk'atatu gutyo ibintu maze kubona ndavuga ntariko wavugisha Dawudi Nimero urayibona? Oya ahubwo nta nubwo narinzi uko bakanda kuri telefoni nguze kubona ukuntu ubona nimero. Ni nk'Imana yavuze ati kanda kuri ako ko hasi
urabona nimero zije nkoraho n'Imana yakubwiye cyangwa ni satani yakubwiye oya ntago ari satani none si ikintu utaruzi ukumva umutima wawe kwemeza ngo kora hariya ni Imana ibikuyoboye na satani yakuyobya da navyo byashoboka byashoboka da nkandaho nkanzeho nimero ziraza nge ndamuvugisha narabanje ndamwandikira mu magambo mbona ntago ncubije ariko we yahise bibona ko nanditse nawe haciye akanya aranyandikira mu minota itarenze nk'itanu yahise ampamagara kuri video call turavugana wabonye nimero ye yego urafyonze ako kanya ufyonze uburamwandikira kanshiraho nemeza no kuri WhatsApp ti David handitseho n'umuhanuzi ntago nigeze nandikaho ngo Dawidi nanditseho umuhanuzi ubwo yashyizeho sheri nk'umuntu mwese mukundana ngo bihe oya ni handitseho umuhanuzi mbishyiraho yego maze kubishyiraho muri ako ka mwanya nkimara kumwandikira we nawe yahise anyandikira ahita ampamagara kuri video call urumva nta munsi n'umwe nigeze mvugana nawe atandeba gutya we yasanze bamwandikira ahita guhamagara video call kuko ngo ntazi gusoma nanjye niko mbyumva oya niko biri ntabwo azi gusoma bisa ko akoresha voice note cyangwa asaguhamagara kuri video niyo mpamvu yego ubwo turavugana tumaze kuvugana arangije ati rero banyirukanye mu nzu ti none ngo niba yarambwiye ngo kugira ngo ibiganza byawe ngo bigirirwe umugisha ngo nyoherereza amafaranga yo kwishyura iyi nzu nari ndi kumwe na mama twabanaga ndamubwira ariko mama nyine twabanaga muri Kenya turamusuhuje ari kukureba arambona mana imuhe umugisha cyane birangiye arambaza ati ariko Jose ubu ntago wasaze ariko ntago nasaze ni umukozi w'Imana bamwirukanye mu nzu atagashara kanjye mwe munangurije nimungurize umukozi w'Imana we kumwirukana nidora nasengera n'abantu bikagenda neza mama ataye amafaranga njyewe ntago nyaguha ndayakwimye ikiba kibe naya amafaranga arandura ariko ngurize ayo mafaranga muha amafaranga muzayankate nari ku mukozi w'Imana be mu nzu ya mafaranga nubundi mama nakomeje mwirukanka aho no mu cyumba nkajya musangayo nako wanyoreje amafaranga ntazajyaho n'umuvumo ngo nta muntu wihuta nk'uwayobye nuko mama ati ngaya rekanya nyohereze ati nakazi kawe amafaranga nubundi yaraje ndumva yarageze mu Rwanda ari nka 52 byari 600 by'amashiringi bigera inaha ari 52 by'amanyarwanda mushara wose urawohereza wose nayo ntago ayo nakoreraga ntago navuga ngo yaragezemo bakongereye abandi kugira ngo umukozi w'Imana adasebe ayarayarukaye birangiye mama ati wa mwana wanjye ukunguha na buri munsi uragira ngo nzagukorera iki ki cyangwa ugiye guhura n'abatubuzi nako se mama nuburabona uyu muntu ari umutubuzi ko kusengera n'abantu umwana umuhana avayo mu buzima n'umuhana ibintu bigenda gutyo birakomeza turakomeza turacatinga birashyuha bigasekwa nk'akeza birashyuha pe icyo gihe ucyoze note ya 50 nabwo urumva iyo mashiringi 600 ni menshi yego ko ari menshi ra nukuvuga ngo ni nka 60 gutyo by'amanyarwanda oya yakubera ko idolari ryo ryari riri hejuru yagiye hasi yeah, okay. Ibyo ari byose ariko ararenga 50 ni 52 byamugezeho na message ndayifitiye yanyoherereje niko yambwiye birakomeza birashyuha urumva ko nani icyo gihe urukundo rwahise rutangira kuza ako kanya ako kanya direct ahubwo nahise nitwa Sheri ako nawe mama tari ko noneho Jose yaje wari utangira kwitwa Sheri ako kanya umugore mwiza mukobwa mwiza mwiza ni sawa tihogoza turakomeje turaganiye biracitse birayobye nko mu kwa karindwi hagati cyangwa se mu kwa karindwi gutyo dufata ukwa munani numva twaramenyanye nko mu kwa gatanu yego ibintu birakomeza kwa gatandatu kwa karindwi kwa munani bigeze mu kwa karindwi hagati tingewe ndashaka ko usezera ku kazi oya muretse gatoya mwari maze igihe kingana gutugwa muri kumwe wavuga ngo mwari mumaze iminsi akwita Sheri ese akwita Gashere ukuntu umutima uranyuzwe ukumva ubushagarira buraje mu mubiri oya nta bushagarira umuntu akubwiye ngo ndagukunda ubibona ko ku munwa biriho ntago wamenya ko ku mutima w'ikiba kiriho kandi uzi ko ari n'umukozi w'iki w'Imana
ndabaye mu kwa karindwi ngira mama nti rero niboneye inshuti none njyewe ndashaka kwitahira yanambwiye ko tuzanakora ubukwe nzambara n'impeta mama ati nanjye nibyo nshaka sinshaka kuzishyingira ati nagutoje umuco muzima mwiza ati nanjye sinshaka kuzishyingira nko mu bakobwa nareze none se gatoya urumva iyo niba mwaraganiraga gutyo hari ibintu yakubwiraga byatumaga uvuga ati ni nk'ibihe bintu ngiye najya kwizeza gakubwira ati Sheri gwemva ntari nzi izina rya Jose intane ryo yarana nari ryase niko twabivu yari sheri yego mukobwa mwiza mugore mwiza mwijwi rituje nibiki yakubwiraga byatumaga wowe ukomeza gutwarwa buhumyi ye yarambwiraga ati nge w'umugore twaratandukanye kandi ntago tuzongera kubana kandi tuzakora ubukwe nkumva koko ubukwe burahari kandi nkumva ko buhari nta kizabuza none se wabona ikiganiro wari wakibonye ubonye ibintu yavuze ngo ku mugore yamukoreye wowe ntago wagize mikika ngo uravuga ati ibi nta makenga wagize ubwo se impumyi se buriya iyo ihumyira reba wabaye yanyamaswa idakengeshwe n'umututizi impumyi ihumye ntago ireba barayirandata pe niko twavuga numvaga ko nta kibazo kizavuka bizagenda neza nk'uko yabimbwiye nanjye ndasezera nyine urumva kumara kuva mu kwa karindwi witegura kugeza mu kwa munani ku icyenda niteguye ibintu byinshi ndaza n'ubundi bajya kunkatishiriza ndataha ndaza ngera mu Rwanda nyine note ya 30 nayo biragiye 50 n'ibindi by'amanyarwanda kuva iko ndaza ngera mu Rwanda turavugana rwose ati nta kibazo ubwo wera kubwira ati reka akazi uze twikorera ubukwe ibindi bizaza nyuma cyane nanjye ndasezera ndaza urumva ntago azako yakose mu Rwanda uzakora kandi kazi yakoraga se ko yabonye akazi umva ko mugiye gukora ubukwe mukazabaho gute ngewe yambwiraga ko nidukora ubukwe tuzashaka ubundi buzima nkuko abandi babaho nkuko abandi babaho nawe ati no hasi umuntu araharyamada niko bimeze ubwo Jose ndaza nyine ndumva naje ku itariki umuneze mu Rwanda ku icyenda nubundi naraje turahura ndamubona wageze Kigali ryari uriya se kubera nahageze hafi nka saa mbiri saa tatu dufate saa tatu z'ijoro z'ijoro niho nahageze kuko wenda n'umugore wa Desire twarazanye Desire uhe Desire uyu ujya ukunda guca ku ma YouTube yego nawe twarazanye yaravuye muri Kenya yego tumva nazanye n'abantu benshi pe baravuye mu ivuga butumwa muri urumva ntago wajya guhimbira umuntu twarazanye tugera na Nyabugogo ariko mubwira ko hari umuntu ntegereje kugira ngo mbone kujya aho ngomba kuba ndi yego nubundi yaraje nubundi nkata nzi aho ngomba kuza aho yari yaguteguriye inzu inzu ninge wayishakiye uri muri Kenya yego urayishyura ndayishyurira inzu nyijyamo nk'umuntu wayishakiye yego kujya usataza se ngo mujye kubana kandi rafite iyo nzu mwere kutagaguza umutungo mu bahabiri we yambwiye ko bitashoboka abapasiteri batazabona turi kumwe bakabona ko twajya mu byaha yego haza no kundeba nta n'iminota 15 yamaze aho ngaho yarambwiye ngo hoya ngo abapasiteri batazambona turi kumwe ngikiza nuko wataha ubwo mwageze nyabwaza kugufata n'ibikapu wagukize muteza imodoka mujana irunda na Gihara nuko akimara kugeza kuri ya nzu nta n'uwo wagufashije gutegura ngo mufate n'akanya munasenge ngo se wafasha umuntu gutegura aho ngaho ngo basenge kandi arimo gushaka kugira ngo agende pasiteri atazabimenya ko twahuye ko nagumye mu nzu yanjye kuko na murumuna wanjye yari ari aho hafi nta kibazo byari bintwaye ariko noneho biba ngombwa ko ibintu bimwe ntabwo byahise biza byose hari ibyo nibagiriwe kuri gusiya urumva wenda matora yo ntabwo yahise ihagera uwo munsi nyuma yaho nyine tumaze kubura ibintu ko bitahageze nasubiye Nyabugogo barangije ati busiya ku mupaka nabyari byasigaye aravuga ngo noneho ibintu byanyu byasigaye muzagaruka ejo kubireba njye numva noneho ntari bugere kuko nari nabyimbye n'ibirenge kubera kugenda wicaye utanahaguruka njyayo ku wundi munsi ukurikiye
ngeze yo barambira barambira ngo byango mbwa waziho birahari natike nibiki byose n'iby'imizigo niyego ndabifite ubwo noneho genda urebe mo aho dushyira ibintu urebe ko ibintu bya bihari nsanga birahari ubwo nubundi ndizamukira nizira kuruyenzi hari uza muri kakageto kawe kakageto kanje ngiye kwiberamo ngo dupange n'umugabo iby'ubukwe ravuga ati ndatuje nange ndatuje ni wanje byatunganye imana ushimwe uko nkoreye ubukwe ku itariki 11 z'ukwa 8 byagezeho telefone yayikuyeho donc wango akikugeza muri yanza akigukubita ijisho yamenza 15 niwe amubonye yonyine niyo namubonye telefone bivuye ariko aho hagati urumva umuntu muba mwamenyanye muba mwaganiye muba mwaraganiye byinshi oya muba mwaraganiriye byinshi kuko uwo munsi wo ntago nta mwanya yampaye ngo tunaganire yahise acaho birangiye ndamubwira nti noneho nubundi ndaje hari amafaranga nazanye ndamubwira nti noneho genda umvunjishirize urumva waranabimenyereye ibyabavunja nyine kugira ngo avunje ayo mashiringi ataravunje yego amadolari ntago ari amashiringi n'amadolari n'amadolari yari amadolari angahe namuhaye amadolari 300 urumva nibyo nari narahishe byose mbica ku ruhande ntacyo bintwaye mena umuceri arangije ntegereza ko azaza ngayanzanire ndabibura aribwo gukuraho telefone ngo tutazongera kugira gute kugirana ibiganiro ntategereza ko umuntu yazaza ngo tunaganira nampe n'ayo mafaranga nkabibura bikomeza gutyo nyuma nza kuzatira telefone umuntu nkuko natira uyu telefone kiramo nimero ze ndazihamagara aranyitaba arambwira ngo njyewe ngo utagiye iwanyu ngo nzaze kugusabira iwanyu ntago byakunda muri iyo nzu urimo witwa indaya ki ntago nzasaba umugore nka Rusi twasabiye mu gasozi ndamubwira ni none se mu gasozi ngi wacu wari waza ngo nkujyane iwacu none wowe narina wari wanjyane iwacu ngo byibuze umuryango w'iwanyu uzaza ahantu uzi ngo reka bitabaye ibyo ntago tuzongera kuvugana ubwo nubundi telefone yari yarayikuyeho sinari nkibasha kuvugana nawe ndategereza ndabibura aribwo twahuriye hariya ku muhanda hariya nyerega pasi nti ndakuzi ntushatse wanamvugisha njya nkubona ku kiganiro naho ngo hehe ndakuzi nabwo amakuru ya korode ngo uzaze nguhe nimero ntategereje umuntu nyine naramubuze none naramubuze ntago nzahaba nibaba muri iki gihugu simbiza aya madorari se ntamubaje ati madorari yanjye nagwe ngo uvunjishe none se namubazizaga kuki ati namubazaga sari kuri telefone ntayo ubaza umuntu ari kuri telefone yego telefone nubu na telefone ndayibereka ntago mva ku murongo yarangije kumboroka yarakuborotse cyane rwose waba ufite se yenda hari ibimenyetso ya telefone yawe ntagiye mu murirora reka bazane telefone ibimenyetso birahari bazane iyo telefone turebe none se Jose nta nubwo wese ujya kwitabaza inzego z'ubuyobozi kugira ngo bagufatire umujura umujura se ko numvaga ko azagaruka wenda ari ikibazo cya telefoni yaba yaragize wenda baba baramwibye nanjye ngategereza naramubuze tumare gukora ikiganiro ndakwereka ahantu ribu munjyaneyo narahohotewe sitasiyo ya Runda narahohotewe ndara no muri ruhurura urara no muri ruhurura tubwire rero ibyo rero byaje kugenda gute urumva amafaranga yose wari uzanye urayabuze uje ahantu si iwanyu ababyeyi ntabyisho babwiye byagenze gute ubundi duhereze iyo senario y'ibyo nyuma y'ibyo byose reka batuzane na telefone byose nakomeje mba muri ako kazu nkabamo igihe kigeze ba nyir'inzu baza kumvanamo mu nzu yabo amafaranga yari yarakishyuye se byibuze kandi ari njye wakwiyishyuriye amafaranga wari warayatanze ashizemo ashizemo amezi abiri biradogera ati dusohokere mu nzu nanjye rero ntaho mfite ho kuba ndaba hanze none si iwacu najyayo njyanye iki narakoze umujura kanyu
yaranyibye bagusohoye byagenze gute rero nta nyine nanjye nakoresheje ubwenge bwanjye mba nko ndiho nka mayibo nese mayibo muwe ko zirala muri ruhururu kandi mba numba numba agatenge nuwakantijije hano se kwishatsiye uhamaze igiye kinini kuko hari buri munsi ndahanyura kandi ubona buri munsi ndakubona ndabikwa twaganiriye yo nkarimo cyangwa kabina ngo nitwatindanye kuko ubwo uri umurambwe ati nturi pasi ndabwira ngo hoya kuko navuga ati kugira ngo ndebe niba ari umuntu nzi ntago ari munshidikanyeho numva ntago ngiye byinshi cyane ndaturiya ndabyihorera hariya kwishantiye ndaza ngasaba akazi nk'abandi bose nkakabona cyangwa kwishatse se yuzuye urajya he ntaho mfite urasubira muri Kenya muri Kenya nasubizwayo niki nta natike wabona nayo nabona bakwakira se byibuze ntago ari babibanyakira n'ababyeyi beza none se kindi cyo gihari urumva igihe kigeze ari cyo kuguma muri ako kazi nta kindi kintu gitekereza kureba ko tuvuga ati iki kintu gishobora kuba igisubizo cy'ibyo ngibyo byose tuma umuntu aba yiyumvira cyangwa abatekereza yibaza kereka Imana igize uko ingenza nkabona amafaranga nashaka icyo nkora urashaka icyo ukora nkareka kwigunga Dawidi rero ubwo tujye kugaruka kuri bino biganiro uvuga ati twagiranye na Dawidi kuko muri cyiza cyane ntabwo azikwandika Mwende subira ku buryo amabajyamo tuyumva ibintu bigende neza Kirasenze wenda banze ndebe iyumvikana Mana nkuko wafashaga Kanumve na mirongo ine rero ndagira ngo ubwire yuko wabonye ko ipantaro ejo nari nambaye uyu musore wo ngarutse nambaye kukureba nari nambaye n'agapira ejo wanzaniye ni ukuri nta myenda nari mfite imbere n'inyuma nta myenda nari mfite nari mfite ikimwaro cy'imyenda n'inkweto kubonye uko ikiganiro ngo ibiganiro hagaragaraho inkweto ebyiri za temba z'umuhondo n'iz'umukara nazambaraga kubwo nta zindi mfite ni ukuvuga ngo rero wumve yuko ibintu byose nakoze nayabonye amafaranga ndavuga ati igihe sitani yasuzuguye ko ntambara ndagenda ndahaha ngo tukomere bigura ibiri inkweto nabona zifatiye ku kiranguzo imwe yari ku kiranguzo imbwa n'imbwa igura 40 ku kiranguzo bayiguhera 30 bayiguhera 25 ubwo ngo uri imigura ibiri y'inkweto kuri 25 warumva ndangije ngura n'udupantaro ndangije none se ni ukuvuga ngo we akubwira nyuma gato yabona nicare hariya bigende neza kugira ngo muri cyane n'iby'ikoranabuhanga riri aha ngaha hatagira ikuru riducika hano hantu wamwohereje bya 50 numva kuyemo imiguru ibiri ya 25 25 aho ngaho nari ndi hano uwo munsi navuga nti muri makeya byahise bigenda uko tigenda ujya kumvunjishiriza noneho unzanira amafaranga urumvaga nshaka no kujya n'iwacu igihe nari maze cyari kinini kandi numvaga nananiwe kuko we aranabimenyereye n'ejo bundi aya mafaranga se nayo waramuhaye mu biki ayo ni amafaranga ngewe nda hari rekode ngewe namwandikiye ataramboroka nayo irahari mubwira nti noneho bambwiye yuko kuvunja idolari
125 ntubampera amafaranga batanyiba uranzana 375 ntutayanzanira ntago bivamo ubyihorere yego ndange ndayifite hasi yego yego kadukomeze nguramo nakaga nguramo na gaz ariko ngiye no kugura gaz nyine cupa ndarefite ngura na gaz uvango ntirengeza hejuru ariko yose ngo ndakoresheje ndikumva mu mafaranga yasegaye ni hano he yasegaye oya kanda kuri koko oya akoko hejuru aho hejuru n'ubu okay nabibonye oya ntagura kanda wowe yasigaye nagenekereje nabibonye ni 100,000 ejado ubwijana byasigaye muri amafaranga ya mwenda umva yasigaye ngaho ngogorya nemba umva yoko ngomba kumbera umugore uburyo bwiza y'umugabo bita umugore mwiza ntago yifuza kwambara umugabo atambaye nari maze igihe mfite ubukene ishyirirwa bw'imyenda imyenda yuzi ko mukanda isenga yitwaye none ngo imyenda mukanda isenga yitwaye ubwo ni wa mugore ngo nta muharabitse aramubeshyera nishyuye inzu nkanishyura ngabire kandi yigurira ngabire we ni muntu ki ntago mbizi uwo nguwo n'imyambaro nkagura inkweto n'imyambaro ndumva mu mafaranga yasigaye atarenze 100,000 nabyumvise rero nuko mbyumva sinzi nimba bikurakaje kuba naguze imyenda simbizi ukuri bufate ariko nuko nuko buraza kumbwira ayo mafaranga niyo ndi guteranya nkumva hasigaye 100,000 kandi nabwo urumva ntakuntu ntageze numva sinaguze imyenda ntago naguze ipantaro irengeje 10,000 nkamura umupira wangahe oya abona ngiye mu bihenze naguze nyine nk'umuntu udafite amafaranga urumva ipantaro y'umuntu 10,000 numva ibyo ngiye namubwiye ubwo amafaranga yandi numva ugomba gukora tuzakoraho ni amafaranga y'igitenge cya nyenyeri uzakuraho umaze kuvunjisha maze guha nayo ngayo n'ubungenero uzangenera umbwira ati nawe uzaryaya ariko shere nyuma yo kwiyambika ayo mafaranga asigaye umbwira uko byumva ntayindi kandi urumva nabwo nta kuntu ntagerageje nta kuntu nagerageje nimba subwo nimba utakoresheje ko nambaye unakoze utwambura mwagenda uvuga ati umugabo wanjye ni mwiza arambara akaberwa nta myenda nari mfite sinzi ukuri bumbwe hasi ntabwo byakomeje ejo ndabona n'umuriro ushizemo uzamayo ngo yasigaye wese wemera ngo nagwaye yasigaye niko namubwiye nawe naramubwiye nanjye naramutse ndashima imana none rero ngiye hano yari amaze kugura aho ngaho menye twari tukivuga simbizi ubwo ngubwo yari amaze kugura kuko ntabwo yigeze kumugera katurebe indi rekode hano se batwumvisha ni nk'iyi katwumvise kiranuka kirahereza muhereza twereke indi rekode dukina ariko babyeyi murabyara we mukarera mugaheka rwanda we konzi ifite mose nyinshi cyane nyinshi cyane reka twiyumve ntabwo ari imwe yenda se uri no kuzishaka tunaganira wowe ku ruhande rwa cyifuzo cyawe ni ikihe cyifuzo cyanjye ngiye ni igisambo nansubiza ibyanjye kuko mu Rwanda hari abagore benshi hari n'abagabo benshi nago nkeneye kubana nawe nzashaka umugabo nshaka nawe azashaka umugore ashaka yego mbese iyo urebye ubundi hari urukundo usibye yenda urwo rwazaga yenda kuko akanyenyeri kavuze hari ikintu yigiza kigaragaza mu by'ukuri ko giza guha urukundo tuganire gutyo ariko yenda n'abantu urumva si wowe wenyine byaga byemerwa ashobora kuba ari n'abandi bantu musangiye agahinda yego dushobora kuba tuganira gutya unyere ku rukundo ku munwa yego wowe ufite ibyo wishakira ubwo rero urukundo yankunze ni urw'amafaranga ntabwo urukundo rwo kubana nawe mu nzu ruhari icyo nshaka ni icyo nshaka nta n'ikindi abagore barahari benshi gusa yantesheje agaciro ankura ku kazi nari ndiho ngaburira umwana wanjye none ndimo kuba muri ruhurura
ntakagombye kubayo ubu se nahinguka iwacu gute wowe wahinguka iwanyu gute ba kumwaza ati dore kandi ngo rwabwiye ati mama ati nabonye utubonye umukwe ubwo surambira oya nago byakunda cyane ivoice yena n'izindi tugenda tuzibumvisha ariko dushaka imwe tubanze tuyiganireho n'izindi turaje tuzirunda umuriremo ikiba kibe abahanuzi twitwejeje muri iyi minsi mwuka byaramwe kiranuka ngwino mu gitondo cyanjye nakaririmba kuri rimwe umbe mu nkube mususuruke ubwire amagambo y'urukundo abatubona babone ko turi kumwe iyo barayumvaga naho urukata ibinyabiziga turi mu rungano ubwira kandi ku mutima sinifuza ko dutana sinifuza ko wandika ahubwo cyo gira hino ubwira kandi ku mutima ijambo rya mbere nuko ngukunda irya kabiri nkoza ku mutima ngwino ngwino mu gituza cyanjye umbe mu mube Unseke niyeza tukamarana iminota wenda na 15. Kibuze nkabona nubwambure bwe. Ntabwo wabonye. Namubonye mbukuye he. Pasitera mbone. Kane wumva. Reka yemeze ki. Byibuze iyo warabonye nubwambure bakabivugira ukuri. Wenda bakabivuga. Ndasebye ngo nabanye n'umugabo. Ntabwo twigeze tubana. Aba bantu muziranye impande zose bazi ngo waje mu Rwanda. Ahubwo benshi barananyanze. Birwa kubaza ngo amafoto y'ubukwe ari he? Ngo ni wabo bihese. Nabuhari. Wanya ko gahinda. Ndanicira nkavuga nti byivuze ni yaza tukamarana ni cyumweru. Byivuze nkumva nuko umuhumuro w'umugabo n'umugore mu buriri bimera. Narabibonye se. Kumva ubwo. Gusa nabavuga ko tubana. Ntago nigeze mbana nawe. Yo. Yambereye igisamba mbere ingegera niko na niko nabivuga. Rubebe. Mukozi w'Imana ukora ibi bintu ahubwo ngiyewe pasiteri ahasenga namurambure ibiganza. Asengera he? Asengera ku muhima. Si wo yasezeraniye? Niho yasezeraniye. Yara ku wana pasiteri. Ngo ageze bikubwira kandi ange bikwibwiriye. Nakubajije ninge bikubwiye ninge ugomba gusubiza naho ndugomba gusubiza. Ninge ugomba kubwira rero. Uko byaramukarera. Byaramukarera. Ntabwo byangira se ntabwo biri vanga Imana ijya yemera ko bitagira atari uko itwanze. Dushakira indi karundura. Ahubwo bazanabiba ntabwo muzajya mumenya ko banabibye ni ukubapfunyikira ku murimo wo kuvugana n'abakozi b'Imana isambu ntago mbizi ngewe gusa icyo nzi icyo niba hari n'ahajya kuri kamera ngagiye kubwa ubu se ko yasannye abantu benshi avuga ko ngo umugore ariwe wamubereye mubi ngewe yambereye mubi twara abanye ubwo babanye bimeze ubwo nyine gereranye navuga yuko ahubwo umugore yari yararushye ibaza urushye utarabona n'ubwambure bwe narabubona nibuze niyo mbubona ukumva n'ubwo buke basi bakavuga ati yaranishyinguye basi ibyo bajye bareka kwibebeza ibyo kuza baza kwibebeza babeshya kose n'umuntu umushyira kuri cana
ibyavuga none se katuvugisha ukuri urumva niba ari umusore mwakundanaga nibyo bihe byose nta na sentiment no kuza ngo kwereka urugwiro ntarwo ntarwo nariko kandi pasiteri amubonye bamuha bamuhagarika none se ko wumva ngo urwo rugwiro rwereka abandi kuhenda none se amubonye ati byibuze uranenga iki urambengera iki nkimenye nta cyanenga ho kuko imana yandemye gutya ndema ndi mwiza kandi ndi mwiza mu Rwanda rwa Kagame ndi umugore mwiza uri umugore mwiza ube na ni ibintu byinshi icyo wancinza ntago nkizi sinzi naho wakibona waba utagira amaso yo kureba pe nyimvishije rijejwe ubundi twicira impaka none duca gasuzuguro ka satana ihora kumenya nagiye shana bonye ari byinshi ese urebe uko na ama voice mwakoreshaga gusa kwandika menya naranditse ahantu hamwe gusa na ubwo yagiye kubisomesha ije biramureba simbizi usanga yagagaye kuko abahanuzi ibintu murimo nibiki ahanuzi bahanuzi ibirimo biratwambura izina ariko rero izi YouTube zigiye kubafata umujura ngende gukangurira abantu bose bakurikiye ikiganiro umuntu waba waratuburiwe n'umuntu runaka yitwikiriza izina ry'Imana nibo dushaka abo mwakundanye muriye mu bindi ataza ngo n'umukozi w'Imana ngo nibiki ibyo wigumanira ariko aha ni baba batubuzi bo katsindwa abahe ngo bari gusenga abahe batubuzi reka twumve byavuyeho nabo bizagerwa eh nibi none ubutubuzi se basengana basengana nawe ndi sugira ngo uriyaze uriyaze Dawidi we Dawidi urantuza koresha inde uriya yongo se inzoza koresha urabaye kuri yo uraba wahanuriye yongo basanga nabasengana natazi ko ari umujura oka da kandi ari wagiye gufata uri uno mubyeyi oya Dawidi waje gufata n'uwe nwo wakoze ubukwe ejo bundi wakoze ubukwe ejo bundi wa wundi usengera nani ntibari ku rusengero rwa hano hafi Nyabugogo niwe niwe rekaze ariko ntago bari kuza kumutegereza ntago bazaramba kuko oya uruhamo gakyo ruhamo gakyo ukomeza ushaka ukomeza ushaka ubwo bwino ntago bazaramba bihorere ndaba ndabaha makuru yawe fata umujura yaprikaze twafata umujura mushyire muri telefone zanyu ariko rero ndashaka ko ntago nzi niba ari we kuko simbizi urekaze niba ari we fatura tuyimenye umwese mwe vitari yabereye parera kaka video kayo ngo kari hehe kwa mubuza ari biriye koko erega ni byinshi byanyoreje ni byinshi Eva nkiya yateraga guteraga imitoma. Ahamagara Imana ngo yongere imugarukeho. Ahamagara Imana ngo yongere imuhandi mahigwe. Imana yanumye ngo yumvise gusenga kwa yongo ari muri gereza. Imana yambwiye ngo iramutabaye. Imana yambwiye ngo iramuvuganiye. Oya. Arundi ngo Dawidi yongwe yongwe Imana yavuganye nanjye yambwiye ngo yibutse amasengesho yawe yibutse amasengesho yawe no guca bugufi uri muri gereza wari eneta ya binifo wari ugiye gukatirwa yambwiye ngo yongwe ari Dawidi se ko yabamaye amasengesho ibiryo ariko uraza kutubwira nabyo mugome ku murongo ngo ntimwegere mugiye kumva ibintu mutigeze mwumva abana rero baza gutuma umurimo wa data Barezi. Kwa nyibo se di. Ariko ndayibona. Ngo mafoto yawe bimeze bite? Ubundi wowe kwitinga amakorosi. Ikimenyetso nasabye n'abantu n'abanyamakuru n'abanyamakuru rakizi twarabiganiriye. Ikintu gihari ni uko mbona aya mafaranga aturutse mu biganza byawe ubundi byarangiza ibindi byose bigomba kwikora nkaza muri Kenya nta bintu byinshi by'Imana vuba bigasorana nawe bikarangira nubwo ntazi ururimi rwaho ariko nzi ko Imana igomba kubinyigisha nuko kandi nta gihe umuntu yazamara kinini cyane atahise yigira hanze kuko urabizi ko abantu bo ndabafite bagomba kutuma njya hanze uzi kubana na nyirebyondo mu rugo ariko mu gipangu umwana ubyukamo kubitana amaso noneho yumva ngo uri n'umukozi w'Imana ngo uri umusitari
uzi gusaba ari umukozi w'Imana mu basilamu kandi bose ni umusilamu n'umugore n'abasilamu ko isi zinsendara abona araguhaye n'inuza n'irangamuntu yiwe byose se ni ikintu muze ture yasashimwe nyoherereza umujura bamufata yawe ubundi urebe neza ariko nabona baraza gukora iwawa y'abapasteri babashyiremo atwa tumanga nitwa zambyarira ngo tumanga twa mugoro zatumbyarira buretse gatoyi oroham habona byagenze gute atwa tumanga nitwa zambyarira utumanga ko tumanga twa mugoro zatumbyarira eh ni ifoto atwa tumanga nitwa zambyarira ubyakiriye gute ko tumanga twa mugoro zatumbyarira namubwiye nti nubundi ndabizi ko mfite isezerano ry'impanga hari giye bashobora kuvuka cyangwa se ntibaze kiranuka komeza cyane uko tanzubije muri record ujye ukoresha voice tuvuganire ku ijwi rya voice fata umujura ndatekereza yuko byakugezeho ariko sindasoma message ndazisoma mu kanya ariko nzi ko byakugezeho urebe message my love you ntabwo nange nari nabireba oya gasubiza inyuma ko ngako oya my love you ntabwo nange nari nabireba nese wohereje angahe mbwira wabwiye uwo mwajenti cyangwa niwe wabikoreye kuri telefone wohereje angahe se sheri si ubwoko wampaye ifoto imwe koko ntabwo ujya wifotoza wampaye amafoto iri bumfashe ndakubwira iyo nabonye nziza ifoto yawe umbwirize voice nkushubije hari korasi igikunda kumfasha ivuga ngo mwana waravuze biraba mwana waravuze biraba mwana waravuze biraba iri kwaka umuriro kunyara ku ikoro wisobanuye iki kunyara ku ikoro umubabaro yo pole mwana waravuze biraba guseka murabona ni ibintu bisekeje oya ni ukuri akabigasekwa nk'akeza ntacyo ni mwisekeje oya gusa ngiye ikintu nkusabye turageza kino kiganiro ndakwereka kuri ribo posite ya runda unjyaneyo ngenda kujyanayo unjyaneyo fata umujura ndaje nze turavugana shasho ndaje turavugana ningera mu rugo nahise njya kubikemura ariko ndaje na nabonye ibihumbi mirongo itanu ni mirongo itanu na bibiri nibyo byangezeho ubu mpise njya kuyishyura kuko nibyo ndaramereye nabi ubu nsaguye ibihumbi bitanu byonyine by'amanyarwanda nari nimo mvuga ngo ndebe kuko nari maze n'iminsi gaze yanjye yarashize ubwo nsigaranye bitanu ngo ndebe wenda ko nagura gaze ngura gaze ya cumi na bibiri nyine ifite rya cupa rya cumi na bitanu ubwo naburaga ibihumbi cumi n'ubundi ngo mpite ngura na gaze bihita birangira njye nawe ndanteka icyayi ariko yo ndaye nyishyuye numva nahise nyayabonye mpita njya nyabugogo kuyashyira kuri konti kuko ntabwo ngiye kumwishyura mu ntoki ubwo rero imana iguha umugisha kumvira umwuka wera ni ukuri kumfasha kunkiza umwana w'umuntu umwana w'umuntu ntabwo agira kwihangana ndagushimiye wumve ko mushimiye cyane imana iguha umugisha kandi imana yarambwiye ngo izamu umuntu uzajya unyumva utazifuza ko nzajya mbabara rero shere mbabarira ni ujye unyumva unyumve nanjye nzajya nkumva uko bikwiriye kandi niteguye kutazakurutisha abagore bose rero reka nsigare mpangaye n'ikibazo cyo kugira ngo ndebe ko nabona ibihumbi wenda ndebe ko hari undi mwana yakoresha akantu ibihumbi icumi nkagura iyo gaze ubundi byibuze ubwo inzira aba yishyuye njye njya mu ivugabutumwa nze mbeke nk'icyayi ntayo nk'umukati ubundi niryamire nibyo
kuko nari bwate wenda byoza nazarenze senkane nare gusagura hwayo ngo wende 15 yatangura gaze ariko ndagushime ni ukoze nuko imana ikwe mwijo izakwibuke ndiho ntatanariho izakwibuke umva umugisha imana itanga ntijye ngira umubabaro ubonde ngo busigiye byaducaka ukunde umva ku buryo uzambira ati Dawide ndashaka gukora buri kintu cyose kugusagarinda kose wahuye na kumora wahuye nawo nkawugukiza ubundi ukumva ko ari njye Imana yateguye ko nzagushimisha urakoze urakoze ndi kuva Nyabugogo mvuye kuyishyura nanze no gutegana moto ngo ngera ibyo 5000 ntabikoraho ngo ndebe wenda ko Imana yakoresha umuntu wenda kabindi 10000 nkahita nguriye gaze ubundi ngasenga numva afite mbese ibintu byose birangiye urakoze ndagukunda ndaje turasubira ningera mu rugo ariko ujye umbwira we kuko mba ndi ku murongo oya neza gukuye ku murongo aho uzajye uvuga nzamusubiza ningera njya nzanyine nari ngiye kumubwira ngo ndebe ko ngiye gupfuba ubusa amahoro amahoro mwana w'Imana mwongeye kuramuka neza Jose fata mikoro neza tuganire Jose rero nyuma y'ibi byose ku mutima wawe hariho iki reka ngiye kugerageza mvugane na Dawidi ngiye gukoresha nimero adafite kugira ngo tureko yitaba ariko tubwire wowe ku mutima wawe urumva bimeze bite mutima wanjye si burabona naba nishimye koko ntabwo wishimye n'umubirizi n'ubu mubonye hano nakizwa na polisi muhuye cyane duhuriye na wamwiziringiraho nuko manuka hariya ku Ruyenzi yantesheje agaciro ankura ku kazi nari nimereye neza none ngemba muri ruhura ntaho ngira mba sinagera ni wacu ngo banyakire reka twumve reka tugireye reka tugirageze tu ndahita mbahuza muvugane na ngira amahirwe kayita bamvugisha iki Yesu ashimwe muhanuzi ahenda ni pasi ni pasi ndahoze ntago ndi kuboneka umva kamamagara ndahoze na akantu gato nakubazaga uri mu rugo se ni gusenga wampaye umunota umwe nkakubaza akantu ni gusenga tuze kuvugana nimugoroba ntago namenye uko yakuri telefone ya ihangane ni umuntu umwe wonyine nakano nakubazaga ntabwo ari ibintu bitinda nakuba ni ikibazo twari twagize nagira ngo umfashe nsubize umuntu witwa Jose mwakunanye kuva muri Kenya wagira hano ukamukwepa ari kugushinza ko uri umujura w'ingufu utari umuhanuzi nagira ngo ugire ikintu dusobanura kuri iyo ngingo Jose wavuye muri Kenya wawe muzi cyangwa ntanuzi usubira mu ijambo ngo mbwiye ngo arashinza ubujura ndetse n'ibimenyetso arabifite by'amafaranga ye watwaye wamukuye muri Kenya mbwiye ngo nareka akazi uraza umwizeza ko ugiye kumugira mu rugo bimeze bite ikibazo cyawe na Jose kimeze gute azamubwira agiye kundega kuri rebo nzamwitaba nta kibazo nageze ko mpare waba umuzi njyewe ndahari uwo nguru ukundega azajya ni muri ribu bazabamagare nzaza mwitabe hari ikindi nakora kindi tuzamenyekana njyewe ibyo ngibyo mbwiye ibyo ngibyo mbwiye ngo by'ubusambo by'ingufu ntadusengera muri leta n'imwe no mu rwanda hano icyo kintu mbwe no mu rwanda hano nta muntu icyo kintu kinziho nimba ubwoze nagiye kubukorera muri Kenya azajya nandege muri ribu nzamwitaba nta kindi saba kandi Dawidi yenda gatoya utaragenda yakubye ngisa yakubye ahise aguruka reka nyirageze nongeye numve ko nabona amahirwe ntago yabikunda kubera ko yumvishe ko ari nge katugerageze twumve zo twamubona
Karame karame. Icyo ndi kukubwiye. Iyo nakubwiye ngo uyu munsi turi kuvugana urumva. Aguri polisi nari muri mukuru mudogodi. Kaguri uzahazaye kuniga mu nzu ngiye nzamwitaba. Nta kindi ukora ibintu ushaka gukora umukoresha urumva ukeneye kumukoresha njyewe ndahari azaye nige nzamwitaba nta kindi. Yena David nk'umukozi w'Imana nagira ngo tuganire. Waba umuzi? Umva fasi. Yego abantu bati abafata YouTube ntago ari libu ntago YouTube ari leta. Azaje naje muri leta ndege mwitabe. Ni musabwe ko afite ibimenyetso. Azaje ndege atuzarebana nyine azaje ndege nta kibazo. Yenda gatoya icyo nkubaza turetse nibyo byo kuregana niki? None sundi yaje ngo atoye ko ngewe n'umunsi ntago mugura inzara sangu musaba n'imbabazi. Azaje ndege ngiye nzamwitaba. Urumva? Yenda waba umuzi se byibuze waba umuzi ibyo bimenyetso ari kuza navuga ngiye bazagira ndege ibyo nshavura nzabiba ndi mu buyobozi azagira ndege muha uburenganzira waba umuzi se byibuze muvandimwe Dawidi ntago nshinzwe kumenya abantu bose ngiye bwi n'abantu benshi bankurikirana benshi ibyo kumbira ibyo nakubwiye ngo azagira ndege muri ribu ngiye mwoheze muri ribu kandi ibyo bintu uramuko nabikoze ubwo ufite n'ukuntu uzabyitwara amazagenda abikora nta kibazo sitera bwawe usizeho ikintu urwo rwo bashaka gushyiraho cyangwa bashaka kongera ibyo bintu ibintu abantu batana ubwo se niwo muntu twasenganye kuva kera imyaka amaze muri Kigali mu gakiza arumva yaza kunsebya nawe n'intambara nyinshi n'imfatizo zo narazirwanye hasi ibyo ngibyo yo kurwana n'utuntu tworoheje yenda okay yenda ikibazo nakwibarizaga njyewe nagize mu kiganiro ndi kugirana nawe oya nta kibazo mukoresha inkuru aguhiye guhaye nyine oya niyo mpamvu mba nkubajije kandi ngire ngo kukanyu duhaye urambaza iki ko kutaguhamagaye ngo ubanze umpamagaro bimbaza ukamubaza muri kiganiro kuki utambajije nk'umuntu usaba ngo tuziranywe kutamubwiye ngo ubanze umbaze iki kintu iki kintu ngire ngo ntabwo kigutumwe kuko urakizi kuko ngire ngo urakinshinze ntabwo nyigushinza kubera ko Dawidi mukoresha inkuru ushaka ko mukoresha uyisohore Dawidi tureka tuganire ntabwo turi gutongana turi kuganira umva nge ntago ari ngishumushakira amakuru we nkuko guha amakuru afite ari usohora oya wibirakariramo David tuza tuganire wibirakariramo ngiye ngo pase amaboko atoshya ntaramukanya kabiri ntago uwo nguwo niyo dosiye ngiye kugira muri leta nimwe iyo leta iyo kintu nzakiburana kandi kabiri nta mafaranga y'abafite ataboneka avuga bamuriye ntabwo ibyo binavuga rero wowe mwohereza ujye mu buyobozi njye bazabambagara ubwo uzaye ufata inkuru muri ribu uzaye ufata inkuru muri ribu yandeze nzamwitsa okay wowe uravuga atatareshya ntaramukanya ubwo bishatse kuvuga ngo ntabwo ari ku rwego rwawe yenda none se pasi kuvanga umuntu murakundana nimba vanga umuntu ngo yaravunze cyangwa twarakundanye umuntu bamwanze kumwanga ni ukumwica nimba naramubenze nta muntu utabengwa nimba naramubenze azaza yashakwe n'abandi ntabwo yapfuye ntiyaserye azabonwa n'abandi kabiri ikindi cya kabiri ayo mafaranga yayamaye tugura iki kabiri njyewe ko ntabwo urwo amafaranga ntabwo nditunga urabyumva ntabwo ndi ingwate akora icyo yumva akeneye okay yenda gatoya araguruka reka nongere ngerageze ku murongo ko kakazi ni koroshye bene data gasaba kwiyuha icyuya mwene data baraka arankubye umuhungu ntabwo ajya anywera rimwe mwene data Dawidi itaba kuko ibingibi biratuma abantu basobanukirwa icyo gerageza ndamuhamagara inshuro zigeze kuri eshanu ni iya gatatu iya kane ikigaragara cyo kamera ihise izamuka iyi ni iya kane iya nyuma na nyuma wagenza aka kazi gasaba kwiyemeza kashyireho n'inyongezo ya gatandatu baraseka mu bikomeye tuba twabize icyuro urumva ari kumbwira ngo ndarye ndi menge arangaritse harya umuntu uyu ni wenyine mwavuganye cyangwa undi mwavuganye uwaje kwakira nyabwo utari uyu Dawidi n'ubundi niwe twavuganye ni uyu nguyu wenyine nta wundi ubwo rero wandi mwumvishe mwamubeshyeraga urumva karo hari uwo mbere tutarahura hari uwo yabanje kohereza
Uwe yabanje kuhereza nini? Ngo yitwa ngo Dawidi. Sinakubwira ngo isura ye ni iyi. Ni muremure ni mugufi? Se ntago ari muremure araringaniye. Ni mariringaniye. Twere ku mutindo ni butamuzi. Ara kuri YouTube se ntago ba kuri YouTube. Ntago kuri YouTube ntago nari namubona. Oya gwe wa Dawidi rero bumvishe rero ntabwo ari we. Tumukureho urubwa rwose kuko Dawidi ari mu bantu ari mu bana bakiya nzi rwose bashobora kuba bagerageza gukiranuka. Pe. Ntabwo ari kimwe nabangaba. Genda gatoya kumana badukurikiye mwumvise ijwi ry'uyu mugabo cyangwa nuko afashe ibintu arakwiye ngo ntabwishye bw'amafaranga yakuriye atagaruka atakwishyurwa kandi nayo mafaranga ntacyo yamuhaye ntacyo mwayaguraga otherwise ikindi cyo barakubwira ngo ntabwo ari tungu waguraga nta kintu mwamuye mwaguraga kandi ngo niba yarakubenze ntabwo yakwishe ibi bintu byakiye gute ku Rwanda yerekana ibi ngibi nayo nayo makureka tuyarambure tugire ikintu runaka tuyabyazamo ku Kigali haraza gutogota kwikomereza ntacyo bitwaye ubundi umukobwa ararambagizwa agakundwa se cyangwa akabengwa akabengwa ntago rero ari we kashinganwa kuba namwizirikaho hari abagabo benshi mu gihugu nawe hari abagore benshi mu gihugu ntago ngiye nkimukeneye rero ntago kimukeneye oya ne wanabize ko ntago kimukeneye sinkimukeneye kuko iyo umuntu akweretse ingeso mutarabana nubundi ingeso ntago mwabana ngingeso icike oya rwose nakomeze ntago murambirijeho gusa niba ari umukristo ukiranutse uvuga ijambo ry'Imana narivuge mukuri atanyuranye ariko icyo nzi cyo nta nabo yigishije bose yaba yarasanye imitima ndatekereza ko ntacyo yabigishije kumurutura ku kazi naho nabaga barabizi ntago napfuye kumanuka gusa ari nawe umbwiye ati sezera ku kazi yabari igeze avugana nabo babyeyi mwabanaga bavuganye gakeya ariko bya bindi byo kwitaza abantu ntago yakunze kuvugana nawe kenshi ariko nzi ko mama we bavuganyeho gakeya umbye nko niyabike reka nongere gerageza amahirwe numve ko yanyitaba yenda yabamaze gucururukamo gakeya ko numvishe inkuru ayisamiye hejuru katwongere tugerageze yarankwe mu yokoze ni hahandi ako nabo bahungu mubabwire bavaho ngo ko nta kintu baje kumva hino yo ubenzwe ububenzwe iyakire ntabwo wishwe ibyo jambo ryakiye gute nge ndyakiye neza ndyakiye neza ndyakiye neza ndanishimye cyane ariko ugenda abantu ashaka kubona mu buryo butandukanye urumva reka twigarukiye ku kimibereho yawe n'ubuzima biraza kugenda gute kuba udafite ahantu uba kuba udafite ukubaho kuba urara kwishatsiye kuba ubuzima bwawe buri mukera gati gutyo uyu munsi ku cyifuzo cyawe nikiye yenda hari abantu badukurikiye bakuzi cyangwa se batakuzi cyangwa se umvisha akabazwa niyo nkuru yawe kuko ibyo ubuhuriyeho n'abantu benshi iyi nkuru wowe ku ruhande rwawe niki kintu watubwira ko ndabona no kwihangana biri kukunanira se urumva nuwankuye yankura ambwira ko ngomba kuza tukabana nawe anteye winyuma yambwiye ko avuze ko yambenze ntapfuye nubundi ntago nzapfa kuko tutabanye nzabaho kuko nzabaho kuko nabandi bose bari inyuma yahanje babaho Imana yonyine cyo kora izamuha umugisha nk'umukristo se umugisha w'ikisubwo ubwo niko navuga kubera ko avuga akasenga Imana yawe izamuha umugisha mu gusenga kwe izamuha umugisha yego nicyo cyifuzo cyangwa se n'ikintu wasaba abantu badukurikiye yenda kubijyanye n'imibereho yose ntabasha gusobanura ubuzima ngena kubonyemo icyifuzo natanga nuko abantu muri iyi minsi baba maso kuri izi nkoranyambaga tuzijyaho tukumva ibyo bigisha hari bidufasha hari nibi hari n'ibyadusenye nkubumvishije Dawidi yigisha ijambo ry'Imana bwiriza n'abantu hanura aziko ari umwana w'Imana ukiranutse yego rero icyo nabwira abantu tube maso kuko ni byinshi biberaho tukanabyakira ariko ibi ngibi byanjye byo birarenze kubyakira ndumva ngiye kwiyakira ndumva birenze uretse Imana yonyine yampumuriza ikampa gutuza n'abantu bakamfasha no gusenga ngatuza
nge na icyambere nasaba nasaba inkunga y'amasengesho nokuri aho kubaho se ko mbona bitoroshye aho kubaho imana yonyine nayo irebe uko ibigenza ndo umwana wayo ariko igikuru nchaka n'amasengesho kugira ngo mbashe kwiyubaka nibikomere yabashije kuntera bambe hafa ahubwo bamfashe gusenga yego kuko ni ibintu bibabaje muna guturumburikana arangiye kukumbi wafite ibyo yishakira imana cyokora imubabarire ku byo yakoze kandaze genda watubwiye telefone yawe hari murashobora kuvuga tereka byibuze mwana wa data nkurabire cyangwa se nkuyambe mu buryo mwe cyangwa ubundi ako n'umuntu ufite nakazi n'ukuri nakurangira akazi mufite akazi cyangwa se mufite uburyo runaka yamuremera nawe akikorera n'ukuri byaba ari byiza kuko umwana w'umukobwa mubona gutya la situation est très difficile kabivuga mu gifaransa gutyo ariko icyo mabwiye cyo ntago ibintu byoroshye nakanagatoya nimubwiye gutya mubyumve kandi mubyumve cyane tubwire iki nimero ya telefone umuntu ashaka kukubonaho se muri Kenya cyariho iyo muri Kenya ikereka iyo nanditse kuri WhatsApp agenda n'ubundi ya Kenya yego mu Rwanda ho niyo mpamagaje nimero isanzwe nubundi nisanzwe kuko ndabahamagara bakambwira ko nimero yanjye batayibona ubwo hagenda n'ubundi ya Kenya niyo ikiriho ubwo mu Rwanda yo ntibayibona kereka ngo uhamagaye kuri telefone isanzwe yego nibwo wa nimero yawe ni iyihe rero mawe 079 079 29 29 yego 80 80 315 315 iri kuri WhatsApp yo muri Kenya ni kangahe yo si nkiyibuka kuko nubwo ntago igikora kuko nubundi navuyeyo baramfungiye barayifungiye dukora kuri WhatsApp ho nubundi yo telefone yo namba nimenuza bayifu yo bayifunze nkaje mashaka gukenera kuri WhatsApp kandi ntago byakunda nta n'ikintu nakora ngo bikunde kubera kwirafunze kuri WhatsApp ho wambona eh kuri WhatsApp nimesha gukenera kukwandikira kuri WhatsApp kuri WhatsApp nubundi barandika biri bukunde eh okay kiranuka tuvugaye nimero kuri WhatsApp na agasaraba guteranya cyangwa se plus plus guteranya 254 71 23 95 24 yene nimero ya WhatsApp kanyisubiremo guteranya 254 71 95 204 200 iyo nakoreshaga ariko urumva nyine ntago irakora ubu iyo irakora reka dushimire abantu babanye twe muri kino kiganiro uramutse ushatse inama cyangwa se ni umuganiza ashaka kugeza kuri umuvandimwe nimero niyo ngiyo ku bindi birenge ibi cyangwa se twaganira wadusangiza igitekerezo ni inama watugira cyangwa se n'inyunganizi iyo ariyo yose ni ukuri twiteguye kukwakira ndetse no kumva inama zawe cyangwa ufite ikiganiro watwandikira kuri nimero zacu ziba ziri muri hasi wazireba ukatwandikira ni amakuru cyangwa se niki hari abantu benshi cyane bagiye bababazwa muri runo rugendo na bano bana kenshi twifashisha mu biganiro dukora twita ko ari abavuga butumwa bazanava ko basengera abantu rimwe na rimwe akagenda abana bahamagaza gutyo ABCD ariko icyo dushaka nta kindi nuko ibyaba byose n'ibyakorwa byose ufite umuntu wako ufite ibimenyetso ikintu turiho rwose hari ushaka gushaka izina rya rigaragara cyangwa ushaka kuza gutanga ikiganiro uhawe karibu icyo dushaka twebwe nta kindi nuko dukura ibigawa tukabikura hehe mu bishimo siko bimeze kiranuka siko bimeze niko bimeze kiranuka rero wowe ni ijambo wavuga kuri ingingo cyangwa usabwira ibi bintu ukora ko abantu benshi cyane baribwe bibwe na pastor afite insengero bibwe n'abavuga butumwa batagira bo mu butayu bibwe n'abandi bantu batandukanye niba ufite umuntu ufite ubuhamya utari bwiza guhemukiye twagiye tubona ejo bundi pene n'ubwo abantu batangiye kunyandikira ngo harabagiye bamwe ngo abasengere ngo akabeshye ko ari mu butayu bamwe se yifata video turebe uko hameza aho hantu uri ngo telefone akazikuraho nibwo dutangira kugenda tubona ibintu niba ufite umuntu wagutuburiye niba ufite umuntu wagiye uzana ibintu kandi aza kubwira abantu ko akijwe kandi afite ibintu byiswe ki ibintu bidakijwe turakwinginze kandi turagusabye ngo gerageza ibishoboka byose utuhaye amakuru nimero zacu ziri aho ngaho wazibona ahantu hose
reka tubwire ngo turabakunda cyane Jose Imani gukomeze kandi kugire neza gutabare kandi kuri igihe uburyo byibuze wiswe n'ukazi muri Kenya cyangwa se niba hari n'umuntu umva ari izindi nama ya mwagira nimero zaza hari mukomeze mubane natwe turabakunda rero nakagaruka Imana ibarinde. Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.